tubaye kazana kuri Ama-G The Black muri kumwe nanjye ex w'abanebwe hamwe na Mr. B1 Jean Mr. Livestock Bank, Mr. Chicken, Mr. Do Drama Phone Shop, Mr. Ama-G The Black. The Black. Ama-G umeze neza? Ntabwo umeze neza. Kubera iki? Ndumva mfite ubwoba bw'ibintu ngiye kuvuga. Kuko yego. Tubireka se? Oya ntabwo nshakubireka. Ariko ntabwo. Umva mubwire hari igihe kigera ibintu bikajya kumugaragara. Ngaho banzu wamamaze nkwere kuko yego tucyamamaza ndavuga B1 Jean ku isi hose ikinyobwa cyiza cyane kigezweho abantu mukeneye B1 Jean mwahamagara kuri 079 079 43 tubagerera ku kintu cyitwa inkoko imishwi bayibonye imishwi barabizi ibyo ngibyo basanzwe babizi Livestock Bank ku bantu mufite umufungo mwazi ikintu mukoresha Livestock Bank twabereye hano kubafasha ku nzuzi zanyu kugira ngo zibe impamo hamagara 0782 72 guha inkoko z'inyama kuva ku nkoko y'umushwi ufite umunsi umwe kugeza ku nkoko ikuze ya Ama-G n'izindi zose nizibaze zishobora kuderivaringwa zikaza muri iyo hoteli yawe cyangwa mu alimentation cyangwa ntabwo nabyumvikanaho utari kubabwira ko service y'akarusho tuzibagezaho aho bari hose tuzibagezaho kwisi nubwo bikiri muri Afrika ni kwisi hose wari umeze utese umeze neza ex we nari meze neza tukivuga telefone zigezweho pochette anti-block reba Rujama Phones shop smartwatch umva asubundi hari ikintu curuzwa batagira umuntu nkubwira ahantu wakurikiza amasharijeri ama-ekuteri amasaha smartwatch buriya uhise nasona sayine zirageze ngaho dukomeze twumve ubundi ushaka kugura ibintu byiza kandi bifite garanti nyarukira kwa Rujama Phones shop icyo kunywa cyiza kandi kidatera hangover B1 Jean ikitonderwa umugore utwite ntabwo yemerewe kuyinywa utwaye imyaka 18 ntabwo yemerewe kuyinywa umuntu wese uri mu kazi akariko kose yaba gutwara akariko kose ugomba kuyitamo warangije akazi nyuma y'akazi nanjye uko muri kumbona ndaza kuyitamo nkarangije ubu rero karatangiye nko kabyara mwereka mbabwiza ukuri niba zajya bumva isaha isoni kaba gatangiye reka nkubwize ukuri nabonye umugabo wanyibasiye uvuge se uretse gatoya nawe ntaza kukwibasira yego uwo muntu njyewe mu buzima bwanjye narababwiye ngo nzi ikintu cyitwa kuberereka what the fuck umuntu wicara akajya kumvugaho ubu nshaka y'ikimana uretse gatoya njyewe nzi ikintu cyitwa kuberereka ibintu byo kuvuga ngo hip hop ngo ibiki naravuze ni nta kibazo reka mbe ngiye mu bindi none uragarutse nanone unsanze mu buzima bwanjye uri kugenda uvuga ahantu hose Paxson the Don you know me uranzi wowe ndwanyije kuva kera urabyibuka even nuko nk'aba Double G ba Bulldog batabivuga cyangwa ba JC uburyo wandwanyaga wowe nyakwigendera Jay akakubwira ati ariko se ko n'uyu yakaje akabara familia nawe akaza mu ruhando rwa hip hop nyarwanda nirwanaho bro nta kintu wavuga kitari kuri Ama-G njyewe rero hari igihe ibintu biba byinshi bigaturika
naratuje ndaceceka, ibyo mwakoze byose ndabizi, byo kuvuga ngo Ama G ntago ari umuraperi ni umukomediye, ndaceceka nigira mu bintu byanjye, ndaceceka ngo Ama G ni umuntu w'umufirigoriste mu mafirigo, ndaceceka ngera mu nkoko, ndaceceka. Ariko birageze ngo ntange gasopo, nta kintu kindi wabwira abanyarwanda, nta ndirimbo wasohoye, inkuru zawe zose nizo kwirirwa ibitutsi gusa, amakimbirane hagati yawe n'abandi bahanzi, kwirirwa muri ibyo bintu. Ese ubundi ukora ryari? Reka na Kenisa akora feri, yaguhaye warning inshuro nyinshi, genda byibuka ibintu byose. Ubunyamakuru uraburetse, twe turi ku macano yacu. Uzi umuntu wavuze ngo Ama G ngo mwisigara, ngo agashyiramo ngo ibiki ngo ndi kwiroga. Hanyuma sha wowe ninde wakuroze ugukura kuri radiyo inshuro zirenze imwe? wowe Paxson, ntabwo nzongera kujya nyura hirya no hino. Narakubashye igihe nari ngukeneyeho serivisi, kandi nta nizo wamaye. None nikoreye brand yanjye, uri kushaka kuza kunsebya wowe imbere y'abafana banje, abanyarwanda banje, nikre banje, mu buryo bwanjye. Uri kujya kubabwira ni njyewe birukanye kuri radiyo. Nari nakubwiye ndabyibuka, you remember, ndakubwira ati igihe wagombaga kunkinira ntiwankinnye, nora n'ubukurikiye ntuzibeshye ngo unkine. Fuck, washaje utanduranyije. Nje ndi kukubwira ubuhamya bw'ukuntu abantu bashatse kumenukira, wowe ukaza ubihakana. Mwana wowe urabizi neza Ama G ngo bamuroga gute, ngo adafite umuturirwa. You don't know me, ariko muri iyi minsi ugiye kumenya. Fuck, ariko nabwo oya, ntago nakongera kumubwira ibintu byinshi. Nimba biza arabizi, icyo atazi ntacyo azi. Yigize umuvugizi ngo wa hip hop. Wowe kuva u Rwanda rwabaho, wowe nta n'indirimbo yawe tuzi imwe yawe wenyine atari ugukombina abahanzi. Ama All Star wanze kunshyiramo, sinakoze izanjye sizafashe. Wowe hari na award nimwe ugira muri uru Rwanda. Mugani iyo umuntu nyir'ubwite aje akavuga ngo nje barandoze, undi muntu akaza avuga ngo ntago bamuroze, biba bishatse kuvuga nyine ni mindset ye, ntabyo azi. Uvuga ibyo uzi musaza, ndakubaha urabizi, ariko ntabwo ubu ngubu kunkanga birimo, kandi ndababaye. Sinsangira nawe, sinziranye nawe, usibye guhura duhana pisi. Ibintu byo kuza uvuga ngo umuntu ngo aragenda ngo agahita ngo ashyiramo ngo byeri ngo icyuma ngo ndi kwiroga, ngo n'ibintu by'ibitabi. Icyo kintu kitabi nicyo cyatumye nzamura kamere. Noneho ariko kuki abantu benshi bumva ko abaraperi abenshi bakoresha amatabi? Ibyo ni ibyabo simbizi, kuko nabonye hip hop batangiye nanone kugaragaza amasura atari meza. Njyewe narababwiye ngo kugira ngo nirirwe mu mahangana yanyu n'ibyo bintu byanyu, ngiye kwiyororera inkoko, basigira showbiz yabo. None naho bansanze. Wowe uraza kumvugaho, wowe Paxson uranzi wowe ibibazo umuntu yanyuzemo, wowe urabizi. Uzi ko nshobora kubabwira ibintu ntari narababwiye. Ubwo tubwire. Aya rigiye Ama G n'umuceri, ubundi abantu baba bashaka amatiku gusa, nta kintu cyubaka bazana muri sosiyete nyarwanda. Dore nk'ubu social media iri kuzengurukaho n'ibintu by'amatiku gusa, amatiku gusa. None se nimba barakwirukanye kuri TV1 cyangwa TV Radio 1,
bakwirukanye ngo uze kwirirwa uvuga ku bantu, ariko wikirwa nta nubwo ari njye nyine bamwirukanye kubera indiscipline. ntabwo wumvisha ibitutsi yatukanye se ngo yanyweye ngo inzoga ngo niba zitwa ngo AI. Narabyumvisha ahubwo babeshye ko ari AI, yarega abanyarwanda natwe tuzi gusesera. Twaramenye dufite ubwenge bro, ntabwo wowe uzaza kudusebya ngo duceceke ibintu bidafitiye sosiyete nyarwanda akamaro. Wa mugani wa Senderi, nimbibona nzabivuga n'ubu ndi kubivuga ibidakwiriye. wowe tekereza impamvu wirukanwe, tekereza impamvu umubouncer yagukuye kuri stage ya Riderman aguteruye wazamuye ipantaro bakagujugunya hirya. Iyo mpamvu rero kuza kudusambiraho never, ntuzongere, nunongera ni byinshi Gisenyi urabizi. Tujye dutuza dukora akazi kacu neza. Ntabwo ndi hano ngo nigira umwere ngo ndi umwana mwiza oya, ariko nta nubwo ndi hano kugira ngo umuntu aje akuzi umuntu uza kukuvuga nabi. Ubundi biriya babyita trauma. Hari igihe nzawumena. Uretse njyewe reka nkubwize ukuri, mugende murebe indirimbo ariko se ko naba mbivuze hakiri kare. Reka mbemejeje ubuhejeje pak. Wowe nimba music yarakunaniye wabaye nkanjye wa mugani wanyu ukashaka ukuntu nk'ingurube cyangwa ukajya guhiga. Ariko sama umuntu bari kumwirukana ku kazi urumva afite ikibazo. Ntabwo tumwibasiriye, njyewe ntabwo mwibasiye, nta n'itiku nshaka hagati yanjye nawe. Imanza wumve, abantu b'abakene nibo bantu bagira ibintu by'ibintu. Ntabwo unkeneraho, ntabwo ushobora kunkeneraho. Wari wabona umukire wagiye mu bintu by'ubutiku? None se kuki umuntu ari kuza none ikibazo rega kirimo aho ntabwo uri kucyumva, kukwangisha abantu. Yego njye ndi kucyumva ari kukwangisha abantu. Ese sinjye wamwirukanishije? Ntabwo namubwiye ngo nkine, guhera kera yangenzeho kugeza na n'ubu akingendaho, aranshaka iki? Ese atekereza ko kuba warabwiye abanyarwanda ukabwiza ukuri ko warozwe, atekereza ko wagira ngo bakugirire impuhwe? Iziki hari abarogozi nabwiye ko nababwiye uko ibintu byose byagenze. Ariko nanone nabonye ko iyo umuntu akuvuzeho nyine aba ari kurya hiti. Nimba rokomeye noneho nashaka asubire yongera avuge. N'iki kiganiro ukoze ubu ngubu uramugaburiye nagenda arya, ariko ntazongere na rimwe arya. Ariko turi abantu babaga, twe turi gutekereza ukuntu abana bagiye kujya ku ishuri, turi gutekereza kuki wowe wakoze n'ikiganiro uvuga ko utibuka n'umwana wawe n'amezi afite niyo mazina ye, uri kubaza abapampe. Ibyo biganiro byose birahari, ariko wowe ikintu cya mbere ni ugusenya abantu. Why? Trauma. Ko nakuretse, ko nta deni nkurimo, urajya kumvugaho mu biki? Ariko uzi kuba waramenyekanye ukaba uri aho abantu batakuzi batakwibuka. Nta gitaramo yari yateguye, nta n'igitaramo yigeze akora. Noneho wowe nigiriye no mu nkoko unsanzemo. Agusanzeyo se tumuhindura agasinda babonye. Yaba mpemukiye inkoko yanjye ntabwo yagira agasinda babonye kameze gutya. Ikintu cya mbere twakamenye kubanaho neza, tukaganiriza abaturage bacu batumenye ibikorwa bishobora kubateza imbere, ariko kuza uvuga ibintu runaka ngo ntabwo yambyaye, ntabwo tuyobowe ufite ababyeyi bakubyaye ubwo barahari, niba batanagihari ni ukwihangana, ariko bishaka gusambira ku bantu. Music hip hop yawe iri hehe? Ntayo ndi kubona. Itangazamakuru wakoreraga riri hehe ko nakumvaye? Uri kuri YouTube nkatwe twese? Inkoko zawe ziri hehe? Wowe Don
wakinnye n'utuntu dutoya ariko buriya nari naramaze iminsi naravuze ko nta muntu nzongera kuvugaho ngiye kuba bize mu kazi, ariko byabaye ngombwa. Hari igihe ibintu biba ngombwa akubwiza ikibonezamvugo ku buryo uvuga uti uyu none avuye abaye iki, uwo korogoshoye mu gihaza canje kandi abakirigise intare. Urabizi kuba ubizi ibyo urabizi ko ubundi uba ushaka kunshotora, nagusabye ubufasha hambere urabunyima, mwirwanaho ngeramo hagati ibintu bitangira gucamo, none naho nigereye handi ndi gukora naburi kuzaho. Neva sinjya ngo ndambarare n'abantu mugenda mukoresha ibiganiro ngo muze musebye Ama-G The Black, muri kwandika ku mazi. Mvugira ngo B1G komeza mamaza. B1G ni ku isi hose Livestock Bank. Mvugira ngo Rujama Phone Shop. Kamanze nsoze Livestock. Iyo ngayo ni amafaranga umuntu aba ari gukorera papa. Livestock Bank. Ko batigeze batwirukana. Ni uruganda rwa mbere mu Rwanda. Yego. Rukora ruturagisha inkoko z'inyama. Yego. Ukaba uri brand ambassador uhagarariye abandi bose. Yes. No muri B1G. Na B1G. Urumva rero Paxson uri gusebya umubrand ambassador w'amakampani agiye komakomeye manini. Ndi brand ambassador w'abanyarwanda. Yego. Jewe ukuntu banzi n'ukuntu bakuzi n'ibitutsi byawe numvishe wagira ngo nta kinyabupfura kirimo. Ntabwo ubundi sinagakwiye no kukubwira. Erega na buri brand ambassador abo kuko batakufuza undi bamenyekana. None so ndi brand ambassador wa Paxson. Wabo bantu bose kuko batekereza ko nibakuvugaho bari bumenyekane. Mbwira rata hari ahantu tugiye kubabwira ikintu cyitwa amavitamine y'abantu baborozi. Yego. Mu minsi mike muraza mu byumve, turaza kubabwira ahantu ushobora gukura ibiryo by'inkoko naho ibintu by'amatiku mani. Umunyamatiku azasaza ari umunyamatiku, jya umenya gusaza utanduranyije cyane. Ese Ama-G kankubaze ikibazo. Ubu iyo uri kubona aho biriya showbiz wayisigiye. Ntabwo nayibasigiye, turacyari kumwe ariko wowe usa nkaho wabaye uyiparitseho gato. Ariko nk'iyo uri kubona maginga ya harimo ikintu kijyanye n'amatiku gusa. Nta kintu kijyanye no kwiteza imbere kirimo. Ntacyo. Buri muntu ajya ari kwibasira undi kugira ngo babone amaramuko. Ubibona gute? Ubivuga he? Narababwiye ngo ndi ibiryo munige, mujye mumvugaho muzajya murya. Si nawe wenyine, hari abantu benshi nabonye nyine abantu benshi amatiku amakupure ibyo narababwiye mubigumane. Wowe uramamagara ukambaza ngo komba yabereye ku Gisenyi ngo urayivugaho iki? Nari mpari. Wari uhari se? Namwe abanyamakuru mwe mugerageze ngo kubera iki ngo hip hop ngo bahora bavuga bande bavuga. Oya never ntuzongere kumpamagara wa munyamakuru we umbwira ku bintu bitandeba. Oya n'ubuyobozi bujye bureba bano bantu bagenda hoya hari imbuga nkoranyambaga abantu bari kuzikoresha nabi. Imbuga nkoranyambaga icyaha ni gatozi ku muntu. Duhana message zo kwiteza imbere z'ubuzima busanzwe. Ubundi nka buri uzi kwicara kuri kamera ukahava utavuze nk'indirimbo ya Zeo Trap n'undi muhungu baririmba ibintu bizima. Kora cyane igihe cyawe ejo kiraje. Ibyo kuki batabivuga? Ntabwo babivuga, ahubwo ikintu nyine kijyandanye n'amatiku. Nta kuvuga indirimbo zihari. Ugasanga araje kuri kamera natukanye nicyo kintu cyamuzanye. Ibaze icyo gitangazamakuru kiza n'umuntu kugira ngo yicare gusa tuko umuntu. Hari n'abanyamakuru njya numva bavuga ngo wambagiye. Iyo nzara ntabwo bajya bayinzaraho. Hari abanyamakuru njya numva bavuga ngo wambagiye umuntu yunuye ngo mumubagire kandi nabazi kuvuga.
ibyo bintu byose izo zabo n'abana baracyari mu gihe cy'ubwana kandi bashaje kandi bakaba abana nabita ko bagwingiye imitekerereze sinzi ukuntu nabita wowe ufite imyaka 40 uracyari kujya kuvuga ku muntu umuvugaho ibiki ntabwo wavuga ku bikorwa bizima nta bikibaho mbuga nkoranyambaga nta bikihari so njyewe rero ikintu nababwira nuko narinje kubwira umuntu witwa Paxson reka Ama-G The Black komeza ibyawe nanjye ndi mu byanjye rero kujya kumvugaho ngo reka ngo muhamagare kutampamagaye zira ni scam kereka iyigira imana ukampamagara nkakwitaba showbiz burya hari ukonja oya showbiz man ni showbiz ariko kuza kumbwira ngo bayihinda ibindi bintu nimba ari shoti burakano yavuze ka danger yavuze ngo niwe wiroga no biroga ngo uwamuroga Ama-G wamuroga umushaka hehe agira iki se kiwa cyatuma umuroga so rero icyo navuga mukomeze mudukoresa by the way congratulations wabonye ko twujuje 33 birengaho abo ni abantu bacu Incano yagutse n'ubwami bugari bwa Ama-G The Black official kandi mukomeje kutwereka urukundo merci beaucoup kabisa naho biriya bintu byo kutwangisha abantu namwe muri abantu bakuze kame muzi kumva mugatekereza kandi iyo urebye umuntu utekereza ngo uyu muntu ashobora kuba akoresha ibi bintu nk'uko babimuvugaho uyu muntu ashobora kuba oya nta nubwo ari ngombwa kwisobanura yicuruza kubera ko ari akajipo ke yambaye uyu muntu muri karitsiye yazwate uyu muntu ameze ate abantu rero bashaka kutwangisha abantu muri kwandika ku mazi ubundi nibyo bavuga ngo umuntu niwe wimenye none se kuri uyu muntu ari kumenyera ibintu erega kugira ngo bashe kuba yabo yarya so rero ndagira ngo babwire ngo B1 Gin yazanye icupa rinini shyashya hari abantu benshi bakomeza kwandika muri comment bavuga ati iri cupa rihagaze angahe ibyo ngibyo nimero twayibabwiye ndongera basubiremo ni 079 mfasha kuyibabwira 079 44 09 ubusobanuro bwose barabuguha yes mwakoze cyane kubana natwe kandi abantu bagikeneye inkoko yego 0788 yego 92 72 ariko ndashaka kuzazana wa muntu w'inyamata tugakurana ikiganiro akatubwira naho ubworozi bwe bugeze Mr. Nkoko Mr. Chicken kandi babonye ko ari n'umuraperi so rero abantu bose bari kugenda batanga amakomande hariya hari igihe tuzicara tuvuge ngo tumenye ngo ubworozi bwabo babugeze yego ese tuvuge ese twatangiye gute twacurangiye abahetsi tugeze kuki ariko gusa ikintu nzi cyo ntabwo twacurangiye abahetsi inkoko zaraguzwe kandi abantu bose baguze nk'uko abenshi bagenda badushimira uze no kubereka amashusho yo ku ruganda turi mu nama n'abantu bakomeye ikirori cyo uze gushyiramo amashusho noneho abandi rero baza bavuga tubihorere reka ibyo ngibyo thank you very much hasta la vista tuvuge Rujama Phones Shop ukeneye telefoni cyangwa ibikoresho byose bigendanye n'ikoranabuhanga wahamagara 0782 yego 72 3 ushaka gukorana indirimbo na Hakizimana man aka Ama-G The Black cyangwa se ushaka ko ukora urugendo shuri rw'ahantu Ama-G The Black cyangwa ushaka na gutera inkunga ongeraho nimero ni ya 07 uziko yaranse yamaze kwamamara ku isi hose nta muntu utazi nimero yawe 0788 400
519 07 tukanaganira ariko hari abantu njya mfasha nkaba connect ibindi bintu yego nanjye ukumva umuntu arakubwiye ngo ejo ntabwo wabonye umuntu ushinzwe ibintu by'ubworozi mu Rwanda muri Afrika wari uzi ko se twahura nawe muri Afrika ahubwo hari ikindi kintu cyantunguye hari ukuntu ujya ufasha abantu bitewe n'uko abantu baraguseka ngo utanga nimero yawe ariko hari ukuntu nyine byantunguye kumva ngo urimo urashakira abantu akazi muri Amerika ngo bakabonye bari gushima murabizi none se njye byantunguye ntago si so ibyo ngibyo byo kandi biturutse kuki kuri ya nimero wivugira nimero yanjye 0788 519 n'iyi saha niho bayinzani subizi iyo saha ndazi ko yateze indege sawa rero reka uziko hari n'imashini iriko uyogosha bakoherereje uvuye muri Amerika jewe ntabwo ubona ibyuma bituraga hano rero ikintu gihari kumvuga guta umwanya guta inyuma ya Huye bajya bavuga ngo ni uguta inyuma ya Huye ariko Huye ari kure Huye ni kure nose urumva rero ikintu cya danje nababwira cyakoze abantu b'imiziki nkumbuye kubaha umuziki ntabwo nababeshye ko mbiko kuko niyica no tuyitangira ubundi ni umuziki byamfashe umwanya mitangura studio iri hariya ubu rero nk'uwo muntu uza kutuvuga ngo oya ikibazo nta bibi kutuvuga se biratuma uva nyine ariko hari umuntu uguhamagara ngo mane ngo wabonye ko ngo umuntu ngo yakubaza uwo rero niwe uba watumye uwo wakubaza uzi ko naje kubifunga umuntu atuma undi yarangiza akanaguhamagara kugira ngo ugire icyo ubivugaho yongera kubanze rero ikintu gihari ntago tuzacika intege kuri Ama-G The Black Official ariko nyita CEO ubu tugiye kujya tuniryamo gake ariko mu kanya boss wanjye agiye kumpemba cana yarahembye Ama-G bisubira kureba na wambujije kuvuga ngo boss wanjye we warambwiye ngo ntukavuge boss wanjye ariko dushimira abantu mwese mukomeje gukora subscribe mutange comment mushare erega nimwe mutugaburira mwa bantu mwe sibyo ba grand frère babyeyi twakuze tubafana turabemera so rero bye bye reka umuntu ajya mu tundi turimo ibiganiro byacu nakagaruka ngo ntabwo tugiye kubatengwa muri ino minsi tugiye kubagaburira ibiganiro nyuma y'ibiganiro haza y'imiziki ngo ni pate after pate after pate after pate ubwo rero guys mukomeze mukore subscribe Ama-G abatumirwa ariko Ama-G bazabazanira guitar uramushaka ahita muzana ejo rwose mubazanire Gerega abano bantu nabafana bacu nabakunzi bacu nawe ko Gitafu ndamukunda nkundi bimorara abayifitiye yego noneho n'abano bantu nabakunzi bacu kandi muri comment hari aba oya bandike abashaka ko tumuzana urebe ko nahita muzana kandi babyandika muri comment ati wazatuzaniye Gitafu nzamuzana ahubwo reka ejo tuzamubaye yego sawa mwakoze cyane ariko Ama-G ko nk'abantu wasuhujije aba diaspora ndabashuhuje abari muri Amerika abari muri Australia abari muri England erega buriya banashushe cyane kubera umuntu wanyinjiriye abantu bose bari mu birwa habi bya Fiji bya Seychelles abari mu majyepfo yo mu Rwanda mu majyaruguru burasira ariko Ama-G hari akantu numvishe ngo kuki basuhuza aba diaspora bagasuhuza abo muri Amerika nahe ngo Uganda na Tanzania na Congo nahe bose ngo ntibabasuhuze bose reka ngwereke ubikubira ahantu hamwe ukavuga ngo ncuhuje isi yose uretse iyo uvuze ngo ncuhuje isi yose haba harimo isibo imidugudu aho hose nyine byose so rero ahubwo iyo siroga reka nyizane nsuhuje abantu bose bari ku isi ubwo se sindangije afurika abantu bose wasoje kandi noneho tunashimira abantu bose mukomeje kuduha support yes
support zanyu ziradufasha. Thank you very much. Bye bye. Umwese w'abanebwe nanone.